Ngaho umugabo yifitiye ikibazo cyo kwibagirwa. Nimba ari uko wenda nka Mabano, twavuga ko impamvu yibagirwa aramufotora, yifitiye igikamera. Wenda twavuga ko impamvu kubera yirirwa muri Amerika arasa inyoni, yaguzeyo ibibanza muri Amerika. Rihanna ni umu ex, Beyonce ni umu ex, ba Tiwa Savage ni aba ex ba Mabano. Uriya waririmbye niza, wenda we niyo mpamvu yibagirwa cyane. Ariko se nk'uyu mugabo we ngo bamukubise ikintu ku mutwe, arangije gusakira uno mugabo, arafotora, ubundi akandika kugira ngo atibagirwa. Yarebye muri telefone y'umugabo, amaze kura telefone y'umugabo yandikamo izina Gacini muri contact ze, yibuka umuntu ugeze gusa nk'umukubita ikintu, asa nk'uwibuka umukobwa amwongorera ngo "Gacini", ngo "Gacini". Ibyo biramucanga, ahita agira gutya. Iyo atanditse vuba vuba arabyibagirwa, ameze nka Isaac Stone w'i Musanze. Ahita yandika nimero, yandika n'izina Gacini, asubizamo telefone. Izina Gacini araryibuka, umukobwa arimwongorera, akibuka umuntu wamukubise ikintu ku mutwe, ndetse iryo zina Gacini yahise aryandika na nimero ze z'uwo muntu witwa Gacini akuye muri telefone y'uriya mugabo yishe. Bimeze bite rero? Yaje hano, iyo ataribagirwa akora uko ashoboye akandika vuba vuba. Kureba hano, yabonye umugabo witwa ngo Mr Gacini, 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 do Gacini, sinzi na filime bayise Gacini. Areba hano, abona muri telefone, ahita yandikamo ngo "Ica Gacini", ashyiramo na alarm n'umunsi. Abonye invitation y'ahantu batumiye uno mugabo bita Gacini, ahantu azajya, ahita yandika aho hantu uwo mugabo azajya muri telefone, ahita ashyiramo réveil, ashyiramo ka reminder ko kuvuga ati "Gajini ngomba kumwica itariki n'iyi", ni ahantu ngo bazaba bamutumiye. Ibyo bintu byose yatabyanditse arabyibagirwa. Kuki uyu mugabo ashaka kwica uwitwa Gajini? Ni izina rya filime, niko baryise. Ahita yimanukira. Bidatinze polisi yaje kuhagera, inkera nizo zabanje ziratabaza. Ndagira ngo ukurikire filime witonze. Barahurura, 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 barahurura.